ngira ngo hari abantu bajya bakunda kumva amagambo menshi ku matelefoni y'abantu dukunda bakunda kwitabiraho avuga ngo mu bitekerezo byawe niho hahishemejo hazaza hawe heza. Wibuke ko gutekereza kwa Dawidi kwatumye umwami wa Isirayeli kumenya icyakurikiye nibyo byatumye Elisa agabirwa imigabane ibiri. Ndagira ni komeza ugerageze cokoza ibitekerezo byawe na wakumenyera icyo ushaka ugiye kugera ku mahirwe. Komeza ugerageze wicika intege ejo hawe hari mu bitekerezo byawe. Uko utekereza ni kugomba kugira kumera, ni kugomba kugana, ni kugomba kubikora. Kubera iki ndaza kuvuga uburyo butatu bw'imirebere buriho, ariko ndaza kuvuga no guhumuka mu mitekerereze. Kubera iki shaka kuvuga icyo hariho imirebere yo mu buryo butatu shaka kuvuga. Icya mbere Zaburi nshya duhawe umugisha muri uyu mwanya wo kongera kubana namwe ari abadusuye ndetse n'abasangwa mbifurije umugisha w'Imana. Nitwa Spirie Hakizimana nk'uko bisanzwe nkorera umurimo w'Imana hano kuri ADEPR Gatenga, hanyuma mbifurije umugisha w'Imana. Rero duhawe umugisha wo kugira ngo tuganire amagambo y'Imana. Ndagira ngo rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu byahishuriwe Yohana ibice bitatu murongo waho wa 17, tuvuge byinshi muri bike twashakaga kuvuga cyangwa se bike muri byinshi. Haranditse hati nuko kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa, dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone ukuba umutunzi, kandi ungureho imyenda yera ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Amen. Nashaka navuga ngo kugira ngo uhumuke ubashe kureba. Mwe muri hano mudukurikiye, ndashaka kuvuga ku ijambo rivuga guhumuka mu mitekerereze no mu mirebere. Iyo mvuze guhumuka mu mitekerereze no mu mirebere, ni amagambo ushobora gutinda kumva ariko ari buze kugira ahahurira n'icyo wari ukeneye kumva. Kuki nkubwira guhumuka mu mitekerereze no mu mirebere? Abantu bagira uko babona ibintu mu buryo butandukanye cyangwa se mu buryo abantu bareba, ariko hari n'ubundi buryo bwo kureba. Ndaza kuvuga uburyo butatu bw'imirebere buriho, ariko ndaza kuvuga no guhumuka mu mitekerereze. Umuntu ashobora guhuma mu mitekerereze akamara imyaka myinshi, ikindi ashobora no kubimumya mu mirebere ntamenyejo aho ari kugana, uko hubatse cyangwa nuko hategura. Akeshi iyo bavuze akeshi bakunda kubabwira ngo ejo ni heza. Ntabwo nabyita ko ari ikinyoma, ariko nanone sinavuga ngo ni ukuri kw'ijana kw'ijana. Ejo ni heza bitewe n'uko hateguye none. Ntabwo ariko twese tuzaba dufite ejo heza. Ejo heza habera heza uwahateguye none. Donc wahumutse mu mitekerereze agatangira gutegura ejo, akagira n'imirebere myiza, ejo he hashobora kuba heza. Uru rwandiko rwandikiwe itorero ry'i Laodikiya n'urwandiko rwandikiwe mu matorero arindwi ariko rwoherezwa i Laodikiya. Haravuga ngo uwiyita amena, umugabo wo guhamya aravuga aya magambo.
Laodikiya hari ahantu hari ubukungu bwishi. Laodikiya hari ahantu hari ubukire. Abantu baho nta kibazo bari bafite. Bari abantu bakomeye, bari batunze amafaranga, diyama, imari nyinshi. Ndetse babonaga ko badakeneye Imana mu mitekerereze yabo yari yarabashutse ibereka ko nta gukenera Imana kukiriho. Kubera ubukungu activities zahaberaga urujya n'uruza rwa business zakorerwaga byaberekaga ko ejo nta gukenera Imana kuzaba guhari. Bakira iyi baruwa ibabwira ngo mushobora kuba mutekereza mukibeshya mukibwira yuko ejo nta kibazo muzagira ariko kirahari. Kuko mutekereza ko muri abatunzi kandi muri abakene. Kuko mutekereza ko muri abakire kandi muri abakene nyuma y'abandi. Aravuga ngo kandi mutekereza ko mwambaye ubusa. Atari ko ndabagira inama muze mungureho umuti. Mungureho n'imyenda mubashe kwambika ubwambure bwanyu. Mubashe kwambara neza, mubashe kwambara uko bikwiriye. Imitekerereze yabo yari yarahumye yaberekaga ko batazongera gukenera Imana. Amaso yo kureba kure bari barayatakaje. Amaso yo kureba ahantu byari byaranze bagarukiraga hafi aho, ariko hirya y'icyo utekereza ko kitariho kirahari nuko utakireba, ahubwo naho imitekerereze yawe garukira. Ikintu cyose kirashoboka nuko biterwa nuko utekereza nuko ubona ibintu. Ibintu kandi bishobora kuba uko ubibona bitewe naho wabirebeye. Kubera iki shaka kuvuga icyo? Hariho imirebere yo mu buryo butatu shaka kuvuga. Icya mbere mu mirebere ni ukureba ku byahise. Abantu benshi iyo bareba bakakurebera mu kahise kawe bakwima amahirwe. Niyo mpamvu uzumva umuntu yabaye iki cyangwa ikindi abantu aho kuvuga no kubona ubushobozi bw'ibyo agiye gukora bagatangira kuvuga ngo kera yari uyu, kera yari indaya, kera yari umujura, kera yaribaga, kera isa yarateye atya. Amaso y'abantu niko areba. Iyo niyo mirebere y'abantu. Niyo mpamvu dukeneye guhumuka niturebera abantu mu kahise kabo, ahubwo tukabarebera mu gihe kizaza kiri imbere. Ariko ibyo ngibyo bikorwa n'umwuka wera, n'amaso y'umwuka atwereka kure aduhishurira. Niyo mpamvu Bibiliya yavuze iravuga ngo mungureho umuti musige ku maso kugira ngo mubashe kureba ndetse no kubona. Kindi navuga ni iki? Abantu benshi kubwo kurebera abantu mu kahise ka bizingiraho ngaho nyine. Aho niho baryama, aho niho bavuga. N'ugusebya atira ku mateka yawe ya kahise akaba ari yavuga. Ariko ndashimira Imana idateye nk'abantu, haleluya, ifite umwihariko wayo kandi ni Imana idasanzwe. Rero iyo uhumutse mu mitekerereze, ugahumuka mu mitekerereze, ukabwira Imana ngo Mana ndinda ubuhumyi bwo mu mitekerereze yanjye, uhinduka nk'uko Imana ishaka kuko utekereza nk'Imana. Utekereza iby'Imana ishaka ukabona iby'Imana ishaka. Ngira ngo hari abantu bajya bakunda kumva amagambo menshi ku matelefoni y'abantu bakunda kwitabiraho avuga ngo mu bitekerezo byawe niho hahishema ejo hazaza hawe heza. Wibuke ko gutekereza kwa Dawidi kwatumye abe umwami wa Isirayeli. Kumenya icyo akurikiye nibyo byatumye Elisa agabirwa imigabane ibiri. Ndagira ni komeza ugerageze, cokoza ibitekerezo byawe. Na wakumenyera icyo ushaka ugiye kugera ku mahirwe. Komeza ugerageze wicika intege. Ejo hawe hari mu bitekerezo byawe. Uko utekereza niko ugomba kugira kumera, niko ugomba kugana, niko ugomba kubikora. Kubera iki?
Ikindi cyakabiri cy'imitekerereze. Hari abantu batekerereza none gusa. Iyo utekerereje muri none ugatekerereza ibyo ubona muri situasi urimo ukabona ibintu urimo niwanabivamo nibyanakunda uza guhura n'ibibazo. Reka mvuge umuntu umwe watekerezaga none yari afite kandi ikibazo cy'uburwayi bw'imitekerereze n'amaso ye yari ahumye. Ni umuntu bita Gehazi. Nushaka kumenya izo nkuru za Gehazi uzasoma ibice bitandatu uhere nko ku murongo wa gatandatu cyangwa uzasoma icyo gice cyose ni igitabo cy'abami ba kabiri ibice bitandatu. Uzasanga inkuru y'umugabo Elisa ndetse n'umugaragu we Gehazi. Umunsi umwe mu gitondo kimwe uyu mugabo yarasohotse ageze hanze ahasanga ingabo nyinshi zibagose zabateye zije kubagirira nabi. Asohotse ageze hanze agaruka mu nzu abwira uwo bita Shebuja aramubwira ngo databuja hari ikintu utamenye hanze twagoswe turi mu buzima busa naho butatworoheye twatewe. Agiye kumusubiza aramubwira ati pfukama ngusengere warebeye muri none amaso yawe arahumye. Ngo akimupfukamisha asenga Imana aravuga ngo Mana humura amaso ya Gehazi arebe yitegereze. Ngo Imana imuhumura amaso ngo agiye kubona abona bagoswe n'ingabo nyinshi ziri ku magare ziri ku mafarashi abona hari ingabo nyinshi zibagose abwira Shebuja ati yo mbonye ko Imana iri mu ruhande rwacu. Abantu benshi ushobora kuba witekerereza muri none wireba kuri ibi ngibi biboneka wireba ku byaka kanya hari imbaraga z'Imana zihari hari ikintu hari ingabo zikugose urimo urabona bakuvuga urimo urabona bagusebya urimo urabona bakurwanya urimo urabona ubukene urimo urabona ubutayi imbere yawe urimo urabona ibintu nta kintu cyakwemera oya urimo urarebera muri none ariko bwira Imana iguhumura amaso witegereze urebe uraza kubona ingabo zikugose ingabo zikurinza abarozi ingabo zikurinza ibiguhiga ingabo zibaye hafi yawe ingabo Imana yohereje ingabo zirahari nuko utazireba. Nikolastire bone sirwa nashaka kukubwira ngo humuka amaso yawe wireba va mu maso ya Gehazi injira mu maso ya Eliya injira mu maso ya Elisa urabona ingabo urabona ubutabazi aho wabonaga urupfu urahabona ubuzima aho wabonaga ubukene urahabona ubukire aho wabonaga ubutayu urahabona kurumbuka aho warunaniriwe niho uri buhere bw'imbaraga. Amuhumura amaso arareba. Nuhumuka amaso yawe yo mu mitekerereze uzabona ibyiza uzareba uzagera kure uzagira icyo wakira uzagira icyo utunga ariko nubimumye. Niyo mpamvu navuze nicokoza ibitekerezo byawe bikunanire ariko wagerageje. Ikindi navuga aya mavuga mvuga ku kuri iyi nkuru imwe havuga abantu babiri bamateka ndabibutsa abakobwa babiri banditse amateka akomeye cyane. Umwe yari afite amaso areba yari yarahumutse mu mitekerereze ye amaso ye yararebaga yarebaga kure ntabwo yarebaga ibya none. Iri ni ryo jambo Pawulo yagendeyeho imyaka myinshi yivuga butumwa rye yaravuze ngo twebwe ntitureba kubiboneka tureba kubitaboneka kuko biboneka n'iby'igihe gito. Iyo munsi reka nkubwire abanyantege nke ba none nibo banyembaraga bejo. Kubera iki? Icyo utekereza ko kitakunda kizakunda nyuma y'ikintu hari ikindi. Icyo utekereza ko kitashoboka nibyo Imana ibasha gushobora no gukora. Abadukurikira cyane keshi muzagerageza kumva ibintu byinshi kandi biremereye. Uburyo bwa kabiri navugaga nyine ni ukureba kubiriho. Iyo ushingiye kubiriho ubona ko amahirwe yarangiye ukavuga ati akazi ntikakiboneka business zarapfuye ibintu nibigikunda
hari systeme ziriho wenda zingoye kuzibamo hari ibintu bigize gute warebera none ugatira amaso ya Gehazi akakwereka ibigiye ibikuzengurutse akakwereka ibikwica ariko akaguhisha ibikurengera niyo mpamvu iyo urebeye mu maso ya Gehazi ese ubona iyo umunsi ubona hagoye iyo urebeye mu maso ya Gehazi ubona abana bawe bataziga iyo urebeye mu maso ya Gehazi ubona umugabo wawe mutazabana iyo urebeye mu maso ya Gehazi ubona urugo ruzakunanira iyo urebeye mu maso ya Gehazi ubona akazi kawe bakaba bagiye kukwirukana iyo urebeye mu maso ya Gehazi amaso ya Gehazi areba ingabo z'Abasiriya ariko amaso ya Eliya abona ingabo z'Imana abona ubutabazi bw'Imana butabara amaso ya Eliya amaso ya Elisa amwereka imigabane ibiri azakura kuri Eliya amaso ya Elisa amwereka kurindwa amaso ya Elisa amwereka kwambuka inyanja abana b'abahanuzi bavuze ko bidashoboka rebera mu maso ya Elisa uraza kubona ibintu bikomeye uraza kubona ibyiza Imana ifite amaso ya Elisa nuyareberamo ntuzongera kwipfobya bwira Imana iguhumura amaso n'imitekerereze yawe ubukire bwawe buri mu mitekerereze yawe ubukungu bwawe buhisha mu mitekerereze yawe ubuzima bwawe buri mu mitekerereze yawe ibyo utabona ntuzabigeraho ibyo udatekereza ntuzabishyikira nutekereza neza uzakira ibyo ugomba kwakira ala bile fokire ya sasedre uzakira ibyo ugomba kwakira bibiri yivuze ite ndashaka kwabwira kuri aba bakobwa babiri uwo bita Orupa ndetse na Rusi basezera kuri nyirabukwe nawo Naomi uzasoma igitabo cya Rusi igice cya mbere uzahere nko ku murongo wa 17 umanuke hepfo uzasanga inkuru ivuga iti nyirabukwe Naomi yahamagaye abakobwa arabaganiriza arababwira ngo ndashaje mu byukuri ndashaje nibishoboka ko nabyara umwana ngo yongere ntabwo nababera nyoko bukwe sinabona undi muhungu abangaba amateka yabo murabizi ko aba bakobwa bombi bari barashatse mu rugo rwa Naomi ariko abo bahungu bose baza gupfa bapfira rimwe aba bakobwa barapfakara ariko nyirabukwe arabegera abwira ati jyewe ndashaje kandi ntashye mu gihugu cy'iwacu sinakwirirwa mbajyanayo muracyafite avenir muracyafite ejo heza cyangwa se ejo hanyu harahari ndashaka kubasezeraho amaso ya Orupa yitegereza Naomi abona arashaje amaso ya Orupa abona gukurikira Naomi nta nyungu birimo amaso ya Orupa abona urupfu ruzagera kuri Naomi amaso ya Orupa yareberaga hafaho amusezera ambwira ati mukecu genda wibane genda ugiye hanyuma ategereza irindi jambo riva mu wundi mukazana wa kabiri bita Rusi Rusi agira amaso Rusi agira imitekerereze Rusi afite imyumvire hari principe z'imyumvire yari afite umva uko yavuze yabwiye nyirabukwe aramubwira ngo winyingingira kugusiga winyingingira kugusiga aho uzajya niho nzajya aho uzagwa niho nzagwa ndetse bahamambe aravuga ngo imana yawe nizaba imana yanje umva umukobwa watekereje ntiyarebye ubukecuru bwa Naomi ntiyarebye urupfu kuri Naomi ahubwo yamubonye mu mutungo abantu bakureba none bakurebera muri none bashobora kukwibeshaho abantu bakurebera muri none nakahise bashobora kukwibeshaho iyo ni imitekerereze yabo ariko amaso ya Rusi yitegereza nyirabukwe aramubwira ngo umva
winyingingira kugusiga, winyingingira kugutakaza. Abantu bose alateshaka labire fosi wa edera kray ratoshimi enebini wa enetote kidre. Yara fita masareba kure, yara fita masareba kure rusi. Bibiri yiravuga ngo igiye yageraga kwa Bowazi, Bowazi yamubwiye amagambo, aramubwira ngo mwana wanjye Rusi, ineza werekanye, iby'amateka yawe narayabimenye, sanga uri umukobwa ufite iyerekwa, ntiyazagira umuntu ukwicira iyerekwa. Birashoboka ko yaza kugirana ikiganiro kirekire na Orupa yari kumwicira iyerekwa. Tandukana n'umuntu wakwicira iyerekwa, tandukanya na n'umuntu wapfobya iyerekwa ryawe. Ariko Rusi abwira Nawomi, arabwira ngo winyingingira kugusiga, winyingingira kuguta, winyingingira kukureka, winyingingira kugu aho uzagwa niho nanjye nzagwa, winyingingira kuguta lala salaberewa, winyingingira kugusiga aho uzagwa niho nzagwa. Ndetse bahamambe, imana yawe izaba imana yanjye. Humuka mu mitekerereze, humuka mu mitekerereze no mu mirebere, wireba mu gihe cya none. Harahana imana ihishe, gira amaso nk'aya Rusi, gira amaso nk'aya Rusi, gira amaso nk'aya Elisa. Mana ishimwe, mana ihimbazwe. Aya maso ya Elisa ni nayo Pahulo yari afite, aya maso ya Rusi ni nayo Pahulo nawe yari afite. Niyo mpamvu avuga ngo jye sindeba kubiboneka, ndeba kubitaboneka, kuko ibiboneka ari iby'igihe gito, ariko ibitaboneka ni iby'iteka ryose. Bibiliya yavuze ngo dore wiyita umukire, ukubeshya kutazakenera Imana arakubeshya. N'akazi keza ufite none kakubwira kutazakenera Imana karakubeshya. Ni byiza waba ufite uyu munsi bikubwira kutazakenera Imana birakubeshya. Itorero rya Laodikiya ni torero ryagize amaso areba hafi, bakareba babona bafite ibiboneka, babona bafite amafaranga, bakagira ngo ntibazakenera Imana. Humuka mu mitekerereze, Imana uzahora uyikeneye, uzahora uyikeneye. Imana ntishobora gukora ikosa ryo kubaha ibintu byose 100%. Gute kandi, kuko ikintu gituma itabiguha byo, iguha ikintu ariko ikagusigira ikindi kizatuma uyikenera, kizatuma uyishaka. Ishobora kuguha amafaranga ariko ikagusigira umutima, ukajya urwara umutima, nyamara uwo mutima utazanakwica, ahubwo ari ukugira ngo igusigire akantu gatuma utekereza gusenga kubera ubwibone kubonamo. Ishobora kuguha urugo rwiza ariko igashyiramo agakloze gatuma utinda kubyara. Ishobora kuguha ubwiza ariko igashyiramo agakloze ukabona urashatse urarambagizwa, wagera hirya ukabengwa, ugahita utangira kutatangira kugomeza kwizera bwa bwiza wari ufite. Ukavuga ngo ibintu byose bikorwa n'amasengesho. Iyi myaka ikubanye myinshi, utangira kubona ko bwa bwiza na ya diplome yawe na za famiye na ya mateka utekereza ntacyo ashingiyeho, ukagaruka imbere y'Imana ukayisenga. Niyo mpamvu yavuze ngo mwibeshya ko muri abakungu ariko muri abakenewe kubabarirwa. Ibyo mukeneye nibyo byishe, ibyo mushaka ku Mana nibyo byishe, ibyo mufite nibike, kandi byakwitera amababa ejo bikaguruka. Uzahora ukeneye Imana, witakaza Imana bitewe n'igihugu urimo, witakaza Imana bitewe n'agace urimo, witakaza Imana bitewe n'akazi wabonye. Abo tujya dusengera
Hari abantu batakaza Imana ariko ndagira ngo nkusane wongere ukenera Imana kandi uyishake uraza kuyibona Imana iraza kukwigaragariza. Ndashaka kukubwira abantu batatu cyangwa bane udakwiriye kwiyasosiya nabo mu buzima bwawe mbere yuko ngusengera Imana kugira ngo uzagere ku ntego zawe. Nuko ugomba aba bantu kubareka kandi ukagera ku ntambwe ushaka ko wifuza. Ikintu cya mbere cyangwa se umuntu wa mbere ari muri wowe ni umuntu twita gutsinda ubwoba wifitemo. Umwuka w'ubwoba nuturuka ku Mana. Umwuka w'ubwoba ubuza abantu kugerageza amahirwe yawe. Umwuka w'ubwoba utuma udashobora kuba umukungu. Ushobora kugira ubwoba kugira ibyo utangira cyangwa gukora kubera umwuka w'ubwoba. Ukwibutsa za karande ukwereka muri ahahise hawe. Yamaso yahahise tuvuga ni yamaso akwereka ahantu uvuka akakwereka ko aho uvuka na terambere bajya bagira babayeho batya bameze batya bameze batya. Ayo maso nushaka yakureho Imana iguhumura amaso kuko itangira ryawe nubwo ryaba rito cyane ariko Imana Imana yaguha yashyira amahirwe mu kibanza cyawe. Bivuga ngo uvuge ngo Imana yanyubakiraho generation shyashya yankorera ibintu bikomeye kandi nkakira ibintu nkahinduka nkakira impinduka ku buryo bumwe cyangwa ubundi. Ubwo rero cya mbere ni ugutsinda ubwoba wifitemo kugira ngo ugere ku mugambi w'Imana. Icya kabiri nakubwira ni ukwiya ku muntu uguca intege. Kese umuntu uguca intege ni umuntu wakunze kunanirwa ibyo yakoze akananirwa. Icyo gihe hari igihe atira ingero z'ibyo yanyuzemo byafeyirinze byiwe akakubwira ngo nawe utangiye ntabwo uzabirangiza. Ntabwo twigira kubananiwe twigira ku bantu bagize success mu buzima bwabo batangiye ibintu bari muri zero ariko uyu munsi afite aho bageze. Niyo mpamvu saba Imana ngo ihumure imitekerereze yawe umenye ubukungu bukurimo kandi utekereze neza nutekereza neza uzakorana n'Imana. Uwo muntu uzamwiyake ni umucantege nta kintu azaba kumariye. Ikindi navuga ni umuntu ugira ishyari. Umuntu ugira ishyari ni umuntu mubi cyane kandi ugira ishyari ntarigirira umwe. Umuntu ashobora kugukunda none kubera ko azi ko mureshya ariko wamubwira yuko amahirwe yabonetse uwo munsi akarara kwishe ntashaka kumusumba. Niyo mpamvu atari ngombwa kugira ubwira byose byawe nibyo utekereza mu gihe wahishuriwe n'Imana. Senga Imana igusupporting kuko yamaze kumenya ihishurirwa ryawe ashaka kuryica ritaraba. Kubera iki? Nta muntu ukunda ko umuntu amusigaho yicaye. Bivuga ngo rero umuntu w'umunyeshyari uzamwiyake igihe muzaganira n'ubwo umuntu yaba ari inshuti yawe ariko kumva afite ishyari abandi nawe abaza abari kugirira nuko batabikubwira. Uzamwiyake ni umuntu mubi ni umuntu utagira. Ikindi cya undi muntu wa kane nasozerezaho ni umuntu n'umujyanama mubi. Kugisha inama umuntu nawe utayigiriye uri ari poor mind ni umuntu uciriritse mu mitekerereze. Nukagisha inama umuntu uciriritse mu mitekerereze. Jya ushaka umuntu wagutse, jya ushaka umuntu ushoboye, jya ushaka umuntu ufite icyo yagezeho, jya ushaka umuntu ubasha kugira ngo agusunike akubere ikiraro kikugeza ku mahirwe yawe. Humuka mu mitekerereze no mu mirebere. Bibiliya yavuze iki tugiye mu mwuka? Ukeneye ko Imana ikwambika undi mwambaro w'icyubahiro. Ukeneye ko Imana yongera ukongera ukagira indangagaciro. Ukeneye ko Imana iguhumura amaso ukagira amaso areba icyaha ukagitandukanya kuko abantu barimo barakora ibyaha babyitiranya n'ibindi. Ukeneye ko Imana iguha ubukire bwo mu buryo bwombi, ubukire bwo mu mutima ndetse n'ubw'ibifatika. Wikwibeshya uracyakeneye Imana. Ukeneye ko Imana izi wawe. Ukeneye ishurirwa rikomeye mu buzima bwawe kugira ngo ugire ikintu ugeraho, kugira ngo utsinde intambara cyangwa se urugamba rw'abari ukuriho. Ibyo byose biraza kutuma ugera aho ugomba kugera. Shuti muduteze amatwi iragira ngo
tusenga n'Imana ndabashimira mwebwe mwabaye muri aya materaniro kandi dushimire nabandi badukurikira ndagira ngo dufate umwanya dusenge uzakenera kuduhamagara azaduhamagara kuri telefone zacu ziraboneka wazibaza cyangwa se ukagomeza ukadushyigikira ukadusura kuri channel yacu yitwa Irembo Ryera TV ukajya umenya makuru cyangwa se ukaduha ibyifuzo byawe bitandukanye ndagira ngo dusenge n'Imana namenye kongoswe n'igicu ningabo nyishizikomeye nabwo bafite habe na gato Yesu mbereye maso namenye kongoswe n'igicu ningabo nyishizikomeye nabwo bafite habe na gato Yesu mbereye maso ndagira ngo wowe uciye bugufi mu mutima ndagira ngo wowe uhindukire Imana ndagira ngo wowe wumva hari ahantu watandukanye n'Imana afata umwanya wo kugusengera imbaraga z'Imana zikora imirimo ikomeye Mana ndagushimiye kukuri Imana ishobora byose uri data wa twese uri Jehova uri Imana ibasha gukora imirimo myinshi ndasenze ngurengera uyu muntu ndasenze nguduhumura amaso bwira Imana ihumura imitekerereze yawe bwira Imana ihumura amaso yawe mu izina rya Yesu duhumura amaso turebe kure duhumura amaso tubone imirimo yawe duhumura amaso n'imitekerereze yacu tuvana mu mitekerereze ya kahise mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu imbaraga zawe zigaragare ubuntu bwawe bugaragare icyubahiro cyawe kigaragare katika cira ra Yesu icyubahiro cyawe nikize Turahambira imbaraga z'abakonikoni, imbaraga z'umwijima, imbaraga z'abarozi, imbaraga z'abadayimoni, gukora kose kwa shitani, tukwambuye umwanya, duhamagaye Imana, ngo Imana ikore imirimo ikomeye. Ndagushimiye kuko ukoze ibintu byiza ndagushimiye kutabaye mushiki wacu ndagushimiye kutabaye mwene data ndagushimiye kutabaye warunkurikiye ndagushimiye ko icyubahiro cyawe kigaragaye ndagushimiye kubw'ineza yawe n'urukundo rwawe urakoza yuko ubanye natwe mu izina ryera rya Yesu amen amen amen